Yes, nongeye nguha ikaze kuri Kigali Real News. Nkubutsa ko rero Kigali Real News ni ya channel yanyu igenda ibagezaho amakuru y'imyidagaduro abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose. Wicyo usabwa rero kugira dukomeze tubane no gukora subscribe. Rero muhanzi kazi Clarisse Karasira wamamaye cyane mu ndirimbo za gakondo zagiye zikundwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Kuri ubu ngubu rero hari mu byishimo nyuma yo kugura imodoka nshyashya asigaye agendamo. Rero abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram yerekanye imodoka ye mu gihe hashize igihe gito atangiye umuziki cyangwa se atangiye kugenda aririmba. Clarisse Karasira rero bibutse ko amaze igihe gito asezeye kuri lebo ya Boss Papa yabanje gukoreramo umuziki wiwe. Nkuko rero yabitangaje binyujije ku rukuta rwe rwa Instagram, amaze gushyira hanze ifoto ye, uyu mukobwa yerekanishije amagambo agira ati "Ninde wampaye umunyenga wabasha kumenya amagambo abiri ari mu ndirimbo nshyashya igiye gusohoka Nzamuha umunyenga." Niyo magambo yakoresheje ubwo yasangizaga abamukurikira n'abafana b'imodoka yaguze abereka ibyishimo bigiye bitandukanye afite. Rero nkwibutse ko mu mwaka wa 2018 ku itariki 30 Ukwakira, Clarisse Karasira wamenyekanye mu mwuga w'itangazamakuru yinjiye mu muziki ahereye ku ndirimbo yise Gira Neza. Nk'umuhanzi mushya rero mu ruhando rwa muzika nyarwanda nibwo yinjiye mu muziki. Ku itariki 30 rero Ukwakira nibwo Clarisse Karasira yashyize hanze indirimbo ya mbere yise Gira Neza, ikundwa n'abantu benshi cyane bishimira ubutumwa bwo kwibutsa guharanira kugira neza. Injyana ya Kinyarwanda rero yari imenyerewe mu bakuze ndetse n'amatore. Karasira rero yakunzwe cyane kubera injyana gakondo yinjiriyemo mu muziki mu gihe ari umwe mu bahanzi kazi kuri ubu ngubu bakunzwe, dore ko akunzwe n'abantu batari bakeya. Karasira rero avuga ko yishimiye uburyo abantu bakira indirimbo ze kandi ko n'ubutumwa abona abantu bagenda bishimira ko yagiye aririmba neza. Karasira rero nkubutse ko yavukiye i Masaka mu mujyi wa Kigali, yiga amashuri mu bigo binyuranye arangiriza ayisumbuye mu ndimi kaminuza y'itangazamakuru muri kaminuza ya Mount Kenya. Nyuma rero y'umwaka umwe gusa yiga mu kaminuza, yaje gusubika iri shuri cyangwa aho yigaga atangira kwiga ibijyanye na politiki mpuzamahanga muri Yeri. Ubu akaba ari mu mwaka wa kabiri. Rero ndakomeza nkubwire ko Clarisse Karasira n'umwe mu bahanzi kuri ubu ngubu bahagaze neza ndetse n'umwe mu bahanzi kuri ubu ngubu bafite igikundiro mu Banyarwanda, ndetse kuri ubu ngubu aheruka gusohora indirimbo kuko ku wa 28 Ugushyingo umwaka 2020 Clarisse Karasira yatangaje ko agiye kumurika album ye ya mbere yise Inganzo y'umutima. Na album iriho indirimbo 18 ariko yari yagiye kuyimurika, yari azi ko azayimurikira abantu iriho indirimbo 17. Indirimbo rero ya nyuma kuri ya album yitwa Mu Mutima ari nayo rero yasohoye ku munsi yagombaga gukoreraho igitaramo cye. Byari biteganyijwe ko igitaramo cy'uyu muhanzi kazi kiba kuri uyu wa gatandatu ku itariki ya 26 Ukuboza umwaka wa 2020 muri Kigali Serena Hotel. Ni igitaramo rero yari gukora ashyigikiwe n'abahanzi barimo Jules Sentore, Mani Marito, Itorero Ruyange Rwintayoberana na Deo Munyakazi, mushiki wa Esther Niyifasha, ndetse hari n'amakuru y'uko Impara bari gucuranga muri iki gitaramo. Iki gitaramo cyasubitswe bitewe n'uko amabwiriza yo kwirinda COVID-19 yakajijwe. Siwe wenyine kuko hari n'ibindi bitaramo bikomeye by'abantu batandukanye byasubitswe ababyimurira kuri televiziyo y'u Rwanda. Indirimbo rero ye Mu Mutima irashishikariza abantu gushyira imbere ubwiza bw'imbere mu mutima, ikanifuriza abantu kugira urukundo n'amahoro yo mu mutima. Ni indirimbo rero ifunze album ya Clarisse Karasira ya mbere yitwa Inganzo y'umutima. Clarisse Karasira rero yatangaje ko ibyiza n'ibibi byose bihera mu mutima y'abantu. Avuga ko ari indirimbo rero ishishikariza abantu kwireba mu mitima kugira ngo ibyiza byacu bije
hanze. Uyu Maurice Classe yavuze ko iyi ndirimbo iri no mu murongo wo kwifuriza umwaka mushya amuhire wa 2021. Abashimira uko babanye mu mwaka wa 2020 abasaba gukomeza kumushyigikira mu rugendo rwe rwa muzika. Maurice Classe rero yavuze ko mu ntangiriro z'umwaka wa 2021 azatangira urugendo rwo gukora album ye ya kabiri. Umuhanzi Kaze rero Maurice Classe kuri ubu ngubu ni umwe mu bakunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'imiririmbire ye ndetse n'inganzo ye ikundwa na benshi. Mwibutse ko rero uyu ubwo yasangizaga iyi modoka asigaye agendamo nziza, abakunzi be bagiye bamuha ibitekerezo bigiye bitandukanye ndetse binatangaje mu buryo tugiye kugenda tugarukaho. Mwibutse ko rero iyi ni Kigali Real News nigiye ndi kugezaho amakuru y'imyidagaduro abagiye atandukanye. Nkubitwa rero Pacifique niyo gisubizo yanditse ati Maurice Classe rwose inganzo yawe ngewe narayihebeye kandi ndayikunda cyane. Komberezaho umukobwa w'Imana n'igihugu, turagushyigikiye cyane kandi ntujye udutindira kuduha indirimbo nshyashya kuko duhorana urukumbuzi kumva igitekerezo gishyashya tugezaho mu ndirimbo. Nawe witwa Ineza Josine yanditse ati Maurice Classe rwose wow, kuba none uwo gusaga twikire ni byiza cyane rwose, nange uwo munyenga wumpaye byarushaho kugenda abiba neza. Karasira rero ubwo yasangizaga abakunzi be imodoka asigaye agendamo byagaragara ko kuri ubu ngubu ari mu byishimo bidasanzwe nyuma y'igihe gito yatangiye gukora umuziki we ku giti cyiwe, dore ko mbere yatangiye gukora umuziki afashwa na Rebo ya Boss Papa. Kuri ubu ngubu akaba yaramaze kuyivamo aho asigaye akora ku giti cyiwe cyangwa aho asigaye yikorera nta mu boss cyangwa nta rebo ari kugenda barizwamo. Rero iyi foto yakomeje kugenda ivugwaho n'abantu bagiye batandukanye, benshi bishimira ibyo uyu muhanzi yagezeho, abandi bakomeza bashima impano uyu muhanzi agiye afite. Nkubitwa rero Claire Iradukunda we yavuze ati wow, rwose mukobwa w'Imana n'igihugu ibintu watangiye ni byiza cyane rwose, uruhare uri kugira mu kudubutumwa binyuze mu ndirimbo, Imana igikomeza igende iguha umugisha rwose, warakoze cyane mbona umaze kuduhinduraho byinshi. Nk'indirimbo Gira Neza kuri njyewe yampaye ubutumwa bufatika ndetse yampinduyeho byinshi. Uyu ni umukunzi rero wiwe wagiye amubwira byinshi indirimbo yagiye imugezaho cyangwa byinshi indirimbo yamuhinduyeho. Rero ibi byatangajwe uwo yarapostinze iyi foto yari mu avuga iby'imodoka cyangwa avuyereka abakunzi be ko asigaye afite imodoka. Ni ibintu byishimiwe n'abantu benshi, ni ibintu byagiye bigenda bivugwaho mu buryo bugiye butandukanye ndetse abakunzi b'uyu muhanzikazi bakagenda bagaragaza ko bishimiye intambwe amaze gutera. Ubwo yavugaga ko yasohoye indirimbo noneho yewe kurangiza album cyangwa isoza album cye ya mbere yise Inganzo y'umutima, nabyo byagiye byishimirwa n'abantu bagiye batandukanye, benshi bakavuga ko uyu mukobwa inganzo yiwe bayikunda kandi bamuzirikana umunsi ku munsi. Rero ndagushimira cyane kuba wabanye natwe. Iyi ni Kigali Real News nigiye ndi kugezaho amakuru y'imyidagaduro abagezweho mu mpande zisi zigiye zitandukanye. Icyo usabwa rero nta kindi ni ukureba munsi ya video maze ugakomeza kugenda ubana natwe. Niba ukoze subscribe ukibuka gukanda no kukazogera kugira ngo ujye ubona ubutumwa bukumenyesha igihe dushyizeho inkuru yacu nshyashya. Ndagushimira cyane kandi ndakwifuriza gukomeza kugubwa neza hano, kugira impera z'umwaka nziza ndetse no kugira umwaka mushya muhire wa 2021 uzakomeza ugenda ugeramo ibyiza byose wifuza. Komeza kugira ibihe byiza, turabakunda cyane.